ese twinjiye mu gace kacu ko gusobanura amazina izina duheriye buri munsi ni izina dorosera dorosera rero ni izina nabwiye ko doro bivuga kado cyangwa se impano ariko ibindi kurirambura ntibubimbaze gusa ni izina rihabwa umuntu uri siriyasi cyangwa se wa muntu uri seriyeze kandi w'umunyabwenge ndetse ukunda no gutekereza cyane ba dorosera rero usanga ari abantu nyine bakunda gutekereza ibintu kandi bikaba nk'uko babitekereje ko ukuntu uba ufite ni nka sizemu santere wigirira bafite impano yo gukeka ibintu cyangwa se uko batekereje ibintu ugasanga uko nguko babitekereje niko bigenze usanga rero ari ba bantu bakunda kwita ku bantu babo ba hafi usanga ari ba nyine kwa kuntu batekereza ibintu bikaba usanga ari intwaro bafite ya hafi ituma ibintu byose nyine babanza kubitekerezaho mbere yo kubikora usanga rero ibi ngibi bibafasha cyane mu buzima bwabo bwa buri munsi ni abantu rero bakunda impinduka ntabwo bakunda ibintu biri hamwe bya bintu bihora biri aho bimeze nk'amategeko ugomba gukurikiza cyangwa iki ntabwo babikunda cyane usanga rero bakunda ibintu bishyashya bya bintu bitunguranye usanga ari ibintu baba biteguye iteka gufungurira amaboko biteguye kwakira impinduka kwakira ibintu bishya byaza bibatunguye mu buzima bwabo kubera ko nyine ntabwo bakunda bya bintu bimeze nk'aho ari nk'amategeko tugomba gukurikiza cyangwa se ari nka forumu y'imwe runaka kubera ko ibintu bigomba guhora bigenda gutya baba bumva iteka habaho impinduka kandi bakaba biteguye iteka gutanga umusaruro ku bintu byose bije ari bishyashya kuri bo usanga rero ari bo abantu bakunda kujya mu bintu bijyanye no kwamamaza mu bintu bijyanye no kwandika kubera ko nibo bantu nyine bakunda kuzana udushya mu kwamamaza urabizi bisaba ko uhora uhindura uzanamo izindi tekinike ndetse no mu kwandika bisaba ko udahora wandikira abantu ibintu bimwe rero kubera ko kuko undi mpinduka kwabo usanga ari byo bintu bakunda ibintu bijyanye nko kwamamaza ibintu bijyanye no kwandika ibintu bimeze nka gutyo usanga rero bazi guha ibintu umurongo mwiza n'umuyoboro mwiza kandi bakabasha kubigeza ku nsinzi badorosera rero niba uri wa muntu urwaye nko ku uri nko ku kazi ukarwara ugasiba akazi niba abantu baba biteguye iteka kwita bagusimbura kandi bakabikora neza kubera ko bafite iyo mpano bakunda ibintu bishyashya bakunda carenje bakunda guhindura ibyo rero bituma kuba wabaha inshingano z'undi muntu wari wasibye rwose kuzi kwiyadaguta vuba bagahita bamenya uko umuntu yabikoraga neza ku buryo ntacyo bushobora kubona iyo ni impano yabo rwose barayifite cyane ikindi rero usanga ari ba bantu rwose badakomeza ibintu batikomeza bigatuma rero bakundwa cyane mu bantu b'inshuti zabo babazi usanga rero bakunda kugaragara no gukora ibikorwa bikagaragara umuntu wese akabibona ikindi rero usanga ari ba bantu bagira ibitekerezo bikunda kuba ingenzi cyane bakunda gutanga ibitekerezo ariko babanje gutekerezaho cyane kugira ngo bibashe gufasha abo babwira gusa badoros abafite akadefo ko kurangara bafite akadeo ko kurangara ku buryo nyine iyo arimo gutekereza ibintu ashobora kwibagirwa by bintuyariyapanze bisaba ko rero kugira ngo atibagirwe ibitekerezo by'ibyiza byiza aafit bisaba ko igihe cyose agize igitekerezo ciza afata ahantu akacyandika ku rupapuro kugiraeke utundi tuntu dushyashya abona tumurangaza akaturangariramo bigatuma yibagirwa bya bindi yari yashyizeho umutima yari arimo gutekereza usanga rero ari ba bantu bumva abandi cyane cyane abantu ba hafi babo ba hafi bo mu muryango wabo cyangwa se mu nshuti zabo za hafi usanga rero ari ba bantu baba biteguye gucukumbura bakamenya ibiberekeyeho kugira ngo babumve neza kuko bakunda gutekereza ibintu kandi bikabona uko babitekereje nuko ari abantu bazi gutekereza cyane no gucukumbura bakamenya uyu muntu ari kumisha iki bakamwigaho cyane kugira ngo barusheho kumumenya neza usanga rero ari ba bantu bazi kubika amabanga umba rwose niko bimereye niyo bantu biga ku bintu byose ariko bakabika amabanga cyane usanga rero ikindi badorosera ni abantu bifitiye impano nyine bivukaniye yo kuba nyine bakeka ibintu nkuko nage mbibabwira bikaba nkuko babikekaga ibiro bikunda kubahira kuko iyo bagerageje ibintu akumva nk'ikintu kimujemo atari kuwakora iki ari we bimujemo nta muntu ubimubwiye akenshi bino bintu bikunze kubahira ibi rero bikunda gutuma bagaragara nk'abantu bashabutse kuko nyine ikintu niba yagitekereje avuga ati kirashoboka agahita abikora mbere bigatuma rero bagaragara nk'abantu bashabutse cyane iyo bari mu bandi ikindi rero ni uko ari abantu baba bashaka kubaha abandi barakubaha rwose iyo ubigaragarije neza ukabereka ko uri umuntu ukwiye kubaha barakubaha ntabwo ari abantu basuzugura cyangwa se birya ku bandi batabitaho uno ni abantu bagira ikinyabupfura kandi bazi kubaha usanga rero bita ku kantu kose umuntu akoze kugira ngo babashe kumwumva no kumusobanukirwa birushijeho usanga rero ikindi ari abantu badakunda abantu babakomeretsa kuko bagira mutima menshi cyane ntago bashaka umuntu ubakomeretsa iyo rero babonye nyine muri sosiyete hari umuntu ugerageje kubivangira mu bintu byabo usanga bagerageza kumuhunga kwera kubera ko nyine ntagwo bakunda umuntu ushobora kubababaza cyangwa se ngoabakomeretse ni abantu batab indyarya iyo bagukunze baabawukunze niyo bakwanze nta kintu waza ubabwira abo ngabo rero Dorosera niba witwa izina dorosera nicyo ngicyo nakubwira rikaba ryizihizwa ku munsi w'abatangatifu bose nyine ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe kandi mazina yose abafite abatangatifu batiwe ku igihe runaka bitabiye imana cyangwa se bavukiye ni usanga bizihizwa ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi na kumwe ku munsi w'abatangatifu bose abo ngabo niba dorosera izina dukurikijeho rya kabiri ni izina onorini onorine rero ni izina ryizihizwa ku itariki makumyabiri na zirindwi z'ukwezi kwa kabiri onorine rero rikaba ari izina rikomoka mu kiratini kuri onoratusi rikaba risobanura umuntu ukwiriye icyubahiro cyangwa se umuntu ukwiye kubahwa ukwiye kubaho rero uwo ni onorine rizihizwa ku itariki makumyabiri na zirindwi z'ukwezi kwa kabiri abantu rero bafite iri zina ni abantu b'abakorerabushake baritanga cyane usanga rero ni abantu bahora n'imbaraga ndetse usanga iteka baba bashaka kwiha intego kandi bakayashyirwa ari uko bayigezeho usanga rero aba bantu ba usanga akenshi ugira ngo ntago baba babakwitayeho cyangwa se seniba abantu ushobora kubona ko badatega amatwi abandi ariko nyamara ntagwo ari cyo kibazo ahubwo bafite utuntu twinshi bari gutegereza bahugiyemo kubera ko kuribo ntabo bagira ikibazo cyo kuba bakwiha inshingano cyangwa se bakwiha umuhiga ukomeye kandi bagashyirwa bawugezeye usanga rero ribo abantu bitanga uko bashoboye kose divuga ngo umuntu yitanga o omasimum bakagerageza kugira ngo ibintu bihaye intego babashe kuba babigeraho iyo rero onorayina akiri mutoya usanga rero ari wa muntu udakunda kubaho nta kintu ari gukora usanga rero ari wa muntu nyine uba ushaka kugira utuntu yiha kandi natwe akatugeraho biba bisaba rero ko umubyeyi we amuba hafi cyane akamuha imirimo runaka akora kubera ko ntabwo aba akunda kwicara hamwe ikindi rero ni uko ugomba kumenya ko usanga ari abantu bahita baba ntabwo wari abantu barasa ku ntego ngo uhite akubwira icyo ashakana usanga ari agenda aca ku ruhande gutyo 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 bisaba rero kumwakurasha kumwigisha kuryoherwa n'akazi akora kandi yagira ikibazo akayita abikubwire icyo ni igihe akiri mutoya bigenda bigufasha nyine kugera kumutera kuraje kugira ngo abashe gutera imbere ikindi rero usanga ari ba bantu bagira morale ahantu bari mu nshuti zabo bisanzuye nta runguru barihari ariko umurebye gutya atavuga wavuga ati do muntu ntajya avugana agatabo bacecetse ukuntu ariko nanone ugasanga ni ba bantu bafasha abandi ndetse ugasanga niba abantu batajya bihanganira akarengane cyangwa se umuntu wigenza ku bandi no usanga rwose bitaba bitabakundirana gato usanga rero bafite impano yo kwimajina ibintu ndetse bakabitekereza kandi bikaba ibintu by'ingenzi nyine inkuru bashaka gutekereza ibintu akabirema gutyo bikabaho ni impano bifitiye muri bo usanga rero arib abantu rwose bazi gukurura abandi bafite uburyo bakururamo ishuti kbera ukuntu bimereye ndetse usanga ari aribbantu bari determine bagira ikinyabupfura bigenga bazi gukora kandi ugasanga ni ba bantu bakunda ahantu hatekanye ahantu hari umutekano kuri bo ni ikintu cy'ingenzi cyane bagira ishyaka rero bagira emosiyo nyinshi cyane amarangamutima yabo aba hafi ashaka kwishima cyane mu gihe gito akaba yanarakara vuba bitunguranye kubera ya marangamutima yabo cyane rero usanga rero badakunda ibintu biri hagati na hagati niba ibintu nyine bikunze abyimariramo niba nabyanzara byanze nta bintu byo kuba akazi yazi kuri bo usanga rero bagira umutima mwiza bagwa neza bakunda gukora ku buryo nyine aba yumva ntabwo bakunze kwicara hamwe kuko undi wera ari umwana n'ubundi adakunda kwicara nta kintu ari gukora n'iyo akuze bimukomera aho akumva ashaka kugira utuntu akora bakunda rero kugira imbaraga bakumva ko bashoboye ndetse rimwe na rimwe hari igihe bagira amahane bitewe n'ukuntu bimereye iyo rero mu bindi bintu bagenda bakunda usanga rero iyo bakiri bato bakunda kugira ishyari no gukunda utuntu nyine kandi nyine agahora ashyamiranye n'abavandimwe kubera ko aba ashaka ibi bintu uko bibi kwikubira nyine kwa kundi abana baba bameze ariko nanone ugasanga ntabwo ari wa muntu uca ku ruhande ntabwo yihishira kandi ntagakunda guhangana nyine si ibyo kwa kundi by'abana byo kuvuga ngo iki ni icyangiki ni icyange gutyo ariko iyo akuze bigenda bishyira babona nanone rero bakunda kugera ku nsinzi ntago bakunda umuntu ubangamira ba undi uko byagenda kose bakunda kuba mu nzego z'ubuyobozi usanga rero uh, ahantu bari nyine babashaka bashaka ko ibikorwa bakoze bigira akamaro cyangwa se bigaragara ntago bihangana kandi nyine aba ashaka ko ibintu byose bica mu nzira abishakamo ntabwo ashaka ko binyura mu yindi nzira baba bashaka rero ko abantu bayoboye bari hejuru y'abandi ariko nanone muri we akagira amarangamutima menshi ku buryo uko nyine agaragara inyuma bitagaragaza ayo marangamutima ushobora kumubona ukagira ngo ntabwo yashize kandi wenda yarashiriye mu rukundo rero bikunze kumukomerera kubera ko aba ashaka gutegeka agira gufuha cyane ku buryo biba byiza iyo ahuye n'umusore w'umunyamahane kandi nyine umurusha gutegeka ku buryo nyine ya mahani nyine uko no kwagutegeka ko biburizwamo agatuza iyo rero ahuye n'umuntu ucishije make cyane abasha kuyobora biragorana cyane ariko iyo ahuye n'umuntu umurusha amahane barahuza cyane kubera ko nyine bari mu murongo nk'uwo bawunorine bakunda ikindi rero usanga ari abantu biyumvamo mu gukora imirimo yo mu rugo ifite aho ihuriye n'amafaranga ibintu by'ubucuruzi mbese ibintu bijyanye na ekonomi babyumva vuba ibintu biba bifite aho bihuriye no gutegeka cyangwa se kuba umuyobozi usanga babikunda nko kujya mu gisirikare ku munyamategeko kujya muri parotike mu itangazamakuru mu gukina amafirime ariko bakabona role ziri hejuru n'ibindi bituma nyine ashobora kumenyekana akaba wa muntu nyine ukomeye cyangwa se uzwi cyane muri sosiyete abangaba ni ba onorine nuko nguko bimereye nuko nguko bateye izina rinzi zigezeho n'izina matye cyangwa se matayo umuntu wari dusabye yatubwiye ko yitwa matayo ariko mu rurimi rw'igifaransa ni matye ba matye rero cyangwa se matayo ni izina rikomoka mu gihe burayo rikaba risobanura dododiye cyangwa se impano y'imana ubu ni mata ayo mata rero ni izina rihabwa abana b'abahungu rikaba ryizihizwa ku itariki makumyabiri n'imwe z'ukwezi kwa cyenda aho ngaho niyo mutagatifu wabo aba rikaba nyine riva mu gihe burayo nk'uko ntibibabwiye kuri matite eya risobanura dodode cyangwa se impano y'imana usanga rero ari aribo bantu b'abanyarugwiro bagira umutima mwiza usanga ari abantu bazi kwitanga ndetse no gufasha abandi usanga rero aribo abantu bashyiramo imbaraga niba yihaye integwa akavuga ngo kino kintu ngombe nkigereho niba matayo cyangwa se maiabikubwiyemenyako rwose azasyiramo imbaraga zose akabigeraho bafite ibintu niba afite ikintu gihebeye kuba ukimukuremo usanga rero bakunda gukora cyane ndetse ibintu bihaye cyangwa se bari bya bintu bakunda cyane babishyiraho muhate bagakora kandi bakagera ku nsinzi usanga rero ajya ahakana ntabwo bazi guhakana ntabwo bazi kuvuga ngo no ibi rero bituma abantu bakunda kubasaba serivisi cyane kubera ko ntabwo bazi guhakana iteka babumva abantu bose babafasha babashyigikira kuko ukuntu rero barijenere cyane bituma batabasha kuvuga ngo no cyangwa se ngo hoya ugasanga rero abantu baraba barabaporofesi usanga rero ari ba bantu muri bo batuje kandi bagira amarangamutima menshi cyane usanga ari ba bantu bazi gukunda no gukundwakaza ikindi rero ni ba bantu bakunda kudofudure kwa kundi ureba umuntu umugihura bwa mbere uke mukubita amaso ukahita umukunda izo nkundo nk'izo zirabaryohera abantu bitwa ba matayo gusa ntabantu bagira amarangamutima yoroshye bisaba kwitwararika no kwitondera kugira ngo utamukomeretsa usanga bagira impuwe cyane ndetse hari n'igihe ahashobora kwigaragaza rwose nk'umuntu uteye impuwe cyangwa se utiyizeye mu bintu ari kuvuga niko nyine bagaragara usanga rero iyo bihaye intego wenda kugera ku kintu runaka usanga bikunze kubakanga bagasa nk'abasubira inyuma mo gakeya ariko muri bo arabizi ko iyo ashaka ikintu byanga bikunda aba yumva yakigeraho ariko akabanza kugira ubwoba bigatuma rero ushobora kuvuga ngo uyu muntu ntabwo yiyizeye ariko nyamara muri bo iyo yihaye ikintu rwose aragerageza iyo rero akiri mutoya usanga ari wa mwana udakunda irungu ntago akunda kuba wenyine aba ashaka kuba ari kumwe n'abandi barimo gukina bameze neza ntabwo aba ashaka ibintu na bimwe bimubangamira usanga rero agaragara nkaho nta mikino agiriye ari umugabo amaze gukura gusa mbere muri we n'umuntu ufite umutima woroshye byatari wumva ibintu vuba ari kumureba avuga ati shampatayo sinzaho ndamuhera tu cyangwa se matiye ntago nzikintu namubwira kubera ko ubona izi nyine nk'umuntu utinyitse cyangwa se utagira ibintu byo gukinana agahita akunda rero gukora ibintu bikarangira bikava mu nzira gusa hari n'igihe ibintu usanga yari abifitemo imbaraga mu kanya kamwe ubundi ugasanga yabivuyemo yacitse intege nyine ni kwa kundi baba batifitiye icyizere cyuzuye bariyemera cyane rero bakunda gutegeka abandi kandi nta kwihangana bagira barahubuka mu byemezo bafata kandi bakaba ari aribo abantu barakara vuba usanga rero ari abanyamahanga ku buryo iyo arakaye ashobora kukubwira nabi cyangwa se akavuga amagambo mabi bitari ngombwa ariko nyuma akaza kongera akabyicuza bakunda rero kwishyiramo ko abantu babasuzuguye cyangwa se ko batabumva bikaba rero aribyo bibatera nyine kugerageza kwerekana ko mu bintu byose ari abahanga cyangwa se ko bashoboye kurya ashobora no kwerekana imbaraga atanafite ariko akunda nyine ko kugira ngo umuntu ataza nyine kumusuzugura cyangwa se kumuca amazi baba rero bashaka ko abantu bababona nk'abantu batagira ubwoba nk'abantu bashize amanga bihagazeho kandi nyine batinyutse gukora ibintu bikomeye cyangwa se bafitiye akamaro abandi ibyo rero ni ibintu bigiye bitandukanye biranga ba matayo baba bashaka rero nyine ko bagaragara nk'abantu bashoboye ba nyembaraga iyo akiri mutoya rero usanga atigirira icyizere ku buryo nyine biba ngombwa ko ababyeyi be bamushishikariza kwiremeramo icyizere ariyo mpamvu usanga adakunda kuba ari wenyine kuko ntabwo aba yumva ko ibintu yabishobora ari wenyine aba yumva byibura habaye undi muntu umfasha byakunda usanga aribo ba matayo cyangwa se ba matye bakunda abantu bakunda no guhura n'abantu cyangwa se guhuza abandi bantu ibyo bintu barabikunda akunda rero kuba yaba afite abantu bamushyigikiye bakunda kandi kwizera barizera cyane barizera cyane ikintu uri ku kizere ni ikintu ubaha agaciro ni abantu bagira amatsiko yumvamo ibintu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se kugira abandi inama mu rukundo rero ni umuntu uhamye kandi ukunda umuryango cyane yumvikana n'umukunzi we nubwo rimwe na rimwe avangamo kwiyemera ariko akunda kuba umuntu mwiza mu rukundo arumvikana cyane iyo biri ku akunda bakunda rero imirimo ijyanye n'icungamutungo n'ubucuruzi n'ibaruramari igisirikare se ibintu bisaba ingufu urugero nko gukora imyitozo ngororamubiri n'ibindi usanga rero ari aho ngaho bamatayeho bagenda babarizwa niba witwa matayo rero nawe ni uko nguko izina ryawe risobanura izina dukurikijeho ni izina jean piyeri jean piyeri rero ni izina rikomoka mu gihe buri rikaba risobanura ngo imana ikora ibitangaza cyangwa se imana ni inyampuwe ibintu nk'ibyo ngibyo jean pierre n'izina ryizihizwa ku itariki makumyabiri n'icyenda z'ukwezi kwa gatandatu rikaba ari izina rihabwa abana b'abahungu hanyuma rero mu bintu biranga ba jean pierre ku ruhande rwa jean cyangwa se urumva ni ni yohani peter jean piere afite amazina birafatanya afite jean afite na piere ku ruhande rwa jean usanga ari abahanga usanga ari ba bantu bahura bafunguye ubwonko biteguye kwiga ibindi bintu bishya ni abakozi beza kandi n'abakorerabushake baritanga usanga rero ari ba bantu bazi gufasha ababegereye bose abo batuye nyine biteguye gufasha no gukora ntabwo ari abanebwe ni ba bantu bafite intego baba barihaye bashaka kugeraho batuje ariko nanone batapfa kwihanganira amakosa habe na gato usanga rero aribo abantu bakunda ukuri cyane ndetse ugasanga ari abantu b'intangarugero mu bintu bakora aho ni kuri kote na Jean noneho tugiye kuri kote y'uko yitwa piyeri usanga rero aribo abantu bagira umutima mwiza bazi gusabana n'abandi usanga rimwe na rimwe ariba abantu ushobora kugira ngo yagufunganye umutwe ariko nanone ugasanga niba wa muntu birye nyine aba yafunze umutwe by'akanya gato ariko bikongera bigashira usanga rero ikindi ari abantu b'abakozi nanone usanga ari ba bantu baba bafite imishinga minini cyane bifuza kuzageraho usanga ari ba bantu b'abanyakuri batajya babeshya ndetse ugasanga ari ba bantu nyine na bahorana morari na kanyamuneza ntabwo bakunda ibintu bibarakaza usanga rero ari ba bantu ba biteguye kubabarira ndetse n'iyo musabye imbabazi ubikwiye ku mutima koko akubabarira byoroshye abo ni ba jean pierre ba jean pierre rero nababwiye ko bizihizwa ku itariki makumyabiri n'icyenda z'ukwa gatandatu ariko hari n'igihe bizihizwa ku itariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa kabiri ni ba jean piere bikaba bisobanura ngo imana ni nyabitangaza cyangwa se imana igira ubuntu ibintu nk'ibyo ngibyo rwose murabyumva rero imana ni urutare rw'ibitangaza cyangwa se igira ubuntu buhambaye uwo ni jean piere izina tugiye gusohorezaho ni izina sandrine rikaba ari izina rikomoka kuri alexandrine cyangwa alexandrine naryo rikaba rikomoka kuri alexandre rikaba rikomoka rero mukiratine mukira ati rero rikaba ari izina rihabwa abana b'abakogosha kwibaza ati se sandrine ni izina risobanura umurinzi ariko umurinzi w'ikiremwamuntu cyangwa se urinda muntu dukurikije nyine uko rituruka kuri alexandre alex rero ni mu kigero cy'isobanuro haporoteje cyangwa se kurinda hanyuma rero hakazana na viri ni viri rero haba harimo umuntu n'ibindi bitandukanye ubwo musobanuro bwa sandrine risobanura umurinzi w'ikiremwamuntu niko twarisobanura mu kinyarwanda sandrine rero ni izina ryizihizwa ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kane rikaba ari izina rihabwa abana b'abakobwa ba sandrine ni abanyamurava ni abantu muri bo usanga baba biteguye gutanga ibibarimo cyangwa se kugaragaza impano zabo usanga rari ari abanyembaraga cyane ni ba bantu bagendera mu kuri ntago baca hirya no hino rwose usanga rero bazi kuvamo ba rwiyemezamirimo beza ndetse usanga aribo bantu batajya bamanika amaboko no n'iyo byanza arongera akagerageza usanga nyine ntago bajya bamanika amaboko bataragera ku kintu bari bariyemeje ni abagore b'abahanga bagira amatsiko bazi gukora ndetse usanga bazi no no kuruhuka mu gihe nyine biba ari ngombwa bazi gufata akanya bakiyitaho bakaruhuka bakunze kugaragaza ko ari abagore nyine ngo bazi kwiyitaho bya bindi by'umugore muzi yiyitaho ndetse usanga ari ba bantu badashobora gucaho utababonye bakora ibishoboka byose bakagaragara aho bari mbese baba basa neza bagaragara neza n'ibikorwa byabo byivugira ku buryo biragoye ko waba ahantu hari sandrine ukahava utaramumenya ikindi rero usanga ba sandrine ari abantu bagira umutima mwiza baba biteguye gutega amatwi abandi usanga bagira inkwiwe bagira amarangamutima ndetse niba abantu bakunda nabo kwitabwaho rimwe na rimwe rero ushobora kumubona nk'umuntu ugira amategeko akarishya ariko niba abantu bari sensere cyangwa se batarindyarya batabishya bavugisha ukuri usanga rero aribo abantu bazi kwihe intego kandi bagaharanira kuba bayigeraho iyo akiri mutoya rero ntabwo akunda ibintu byo gutandukanya abantu no niba uri umubyeyi ba bisaba ko ukora ibishoboka byose agahora anezerewe akabasha kugirana ibihe byiza n'abandi bantu aba bakunda gusohokera mu magurupe kujya gutembera ko ni umwana ugira amatsiko cyane abashaka kumenya ibintu byinshi bisaba rero kumushyira ku murongo kugira ngo atagira ibyo arengera cyangwa se akaba yamenya nibitari ku myaka basa ndin rero ni abantu bazi gufata ibyemezo babona ibintu byose mu ruhande rwiza ntabwo bajya bavuga ngo niba nyini ikintu ari kibi cyangwa se si gifite ingaruka hitarebase si na n'ikintu ikintu cyiza byatugeza usanga rero bita ku ngaruka nziza gusa bakirengagiza ingaruka mbi ni abantu bazi guhanahana amakuru bavugisha ukuri kandi bagira udushya twinshi bakunze kuzana mu byo bakora usanga rero abo ngabo ari ba sandirine rwose ni byiza rero niba muri kumwe wirinda kumubabaza kuko bagira amarangamutima menshi ariko nanone ugasanga ni inshuti nziza cyane abo ni ba sandrine nayo mazina mwadusabye niba nawe ushaka kudusaba izina twazagusobanurira uhamagara mu kiganiro kuwa mbere ku munsi wo gusobanura amazina cyangwa se ukatwandikira kuri instagramu yanjye ni kagemegarasi ukanyandikira mu gikari ukambwira izina ushaka ko nzagusobanurira ubundi tukari gusobanurira